turabashimiye mwese abadukurikiye turi mu isanamitima tugeze ku isomo rya cyenda. Ni isomo rivuga igisubizo cy'Imana ku mibabaro y'abantu. Abo twakoranye kera twajyaga turyita Yesu utwikorerera imibabaro. Ndagira ngo dutekereza twagaruka gatoya, turi muri ya nzu tugeze mu rukuta ruzamuka rwitwa gukira ibikomere. Twatangiye tureba igihombo iyo umuntu yatakaje, noneho dukurikizaho isomo rya munani rivuga ku mutima ukomeretse. Igihombo rero cyaduteye gukomereka. Iyo umuntu akomeretse ntabwo biba birangiye, ashobora kubaho mu buzima bukomeretse, ariko ari igisubizo Imana yatanze ni Yesu utwikorera imitwaro cyangwa imibabaro. Umwe rero mu baririmbyi kuri album yitwa Rabagirana we yavuze ati ku ivuriro ni ku musaraba. Aha rero niho Imana yateguye ko tujya. Ikibazo rero dufite ni iki ngiki: mu matorero abantu benshi bavuga ku byaha. Iyo uhageze wumva uruhijwe n'ibyaha, ugira umugisha ukumva bakubwira ko umuntu iyo yihanye agatura Yesu ibyaha akira, arababarirwa, akaruhuka. Ariko ibintu by'imibabaro usanga tubyinjirana tubisohokana. Araho mwumva umuntu avuga ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye. Ariko imitwaro abantu bavuga kenshi ni ubusinzi, ni ubusambanye. Ariko imitwaro yo kugirirwa nabi, gukubitwa, gupfusha, guhemukirwa, iyo rero akenshi barakubwira ngo ibyihurije. Abongereza bajya bavuga ngo get over it, ni ukuvuga ngo birike. Abantu niba barakuvuze byihurire, niba warahemukiwe birike. Ariko Imana siko yabiteguye. Reka tugaruke amagambo ari muri Yesaya igice cya 53 ku murongo wa 4. Haravuga ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye. Ariko twebwe twamutekereje nk'uko biswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahetamishwa n'imibabaro. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe. Yashenjaguriye gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Umuntu akomeje kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Rero iyo tutekereje kuri aya magambo, tubona ko uko twigishijwe Yesu n'umusaraba byaduhaye igisubizo cy'ikibazo kimwe. Ariko ahari ibyaha hari n'imibabaro. Ntabwo rero Imana yari kuduha Yesu, umusaraba n'igisubizo cy'ibyaha, noneho ingaruka zabyo cyangwa se icyo ibyaha bitwara, nanone ukabona umuntu abwirwa ngo icyo azabane nabyo. Hano muri Luka igice cya mbere 29 nibyo Yohana yavuze kuri Yesu, aravuga ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ibyo nibyo twigisha buri munsi. Ariko Yesu nanone ajya gutangira misiyo yamuzanye, yavuze aya magambo ari muri Luka igice cya 4 murongo wa 14 kugera kuri 21. Yavuze byinshi: umwuka w'Uwiteka ari kuri njye, yansigiye amavuta kugira ngo mbwirize bakene ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune zo mu mutima. Mu Cyongereza to heal the broken hearted, ni abantu bafite ibisebe, abantu bavirirana, abantu bakomeretse mu mutima, avuga n'ibindi byinshi. Rero turaza kugaruka tuganira cyane kuri ikintu cyo gukira izi mvune zo mu mutima cyangwa se imibabaro. Ni byiza ko dusobanukirwa ko Yesu ubwe yumva cyane ikintu cyitwa umunyamibabaro. Bibiliya imwita ngo ni umunyamibabaro wamenyereye intimba. Yarababaye akivuka kuko yaranzwe avukira mu kiraro, kuvuga ngo nyine genda amacumbi nta mwanya wawe uhari, ubuzima bwe bwose bwari ubuzima bw'ingorane. Urumva umwana wavutse muri buriya buryo, ntihabuze abamwita ikinyendaro cyangwa se umwana utarateganijwe. Nanone igihe yatangiye umurimo ukabona ntabwo abantu bamwumva cyane, abantu ari igihe yavuze ngo nta muhanuzi wemerwa iwabo, kuvuga ngo bamugezeho ibibazo bakajya bamushidikanya ko ibi byose rero byabaye very painful, n'ibintu bibabaza umutima.
muri ministry ye murimo yakoze yakoze ibintu byiza cyane yakijije abarwaye akabarira abashonje afasha abantu bafushije abazurije abana ariko uburyo abantu bagiye bitwara bamwitwaraho bamwise Belzebuli no kuvuga ngo ibyo yakoze barabyitiranije bamwita umutware w'abadayimoni bavuga ko akoreshwa na Satani ni nk'uko uyu munsi avuga ngo ni Illuminati mu kandi kanya kabona abantu baramusuzugura abantu bamuvugaho ibinyoma ubuzima bwe bwo ministry ye uvuga ngo umurimo we waragawe urangwa byageze igihe noneho twinjira nyir'ubwite mu rugendo rumujyana ku musaraba Yuda yaramugambaniye abigishwa be bamusezeranije ibinyoma ko bazamurwanaho bageze igihe baratoroka abatambyi baramubishyira bamucira urubanza rutarirwa bamwereje kwa Yuda aramuseka ati wowe ndagusuzuguye ndabona ari nta nikigenda Pilato amukatira rwo gupfa arakubitwa physically pain akubitwa imisumari ikamba arangije ashyirwa ku musaraba biravuga ngo yabambanywe n'abagome abambanywe n'abakome ni ukuvuga ngo yashyizwe muri kategori itari yo baruharwa arangije ngo bamutanyagurira imyenda ni ukuvuga ngo bamwambitse ubusa ku gasozi rero umugore wafashwe ku ngufu iyo yumva ubwambure we yumva icyo bisobanura ikimwaro n'igisebo cyo kumva umuntu yakwambikwa ubusa Yesu yambitswe ubusa arangije baramwica ni ukuvuga ngo Yesu ntabwo ari ukuvuga ko yiciwe gusa ahubwo yarishwe ubwe rero Yesu ku musaraba niho yakira icyaha ni imbaraga zacyo kuko baravuze ngo iregure ibintu byose bibi bibaho bamushyize bati iregure araceceka ni nkaho yavuze ati nimubimbareho ubujura bwa kanaka n'ubusambanyi bwa kanaka nimwemere nabyo mubizane mubimbareho aho ngaho yakemuraga ikibazo cy'icyaha wa mutima ukiri umuntu urubanza kugira ngo amuguranire amuha amahoro no gukiranuka guturuka kuri we ariko nanone aho niho yakiraga imibabaro yose yo mu isi avone ijambo rivuga gukiranirwa n'ingaruka zabyo mu yandi magambo aho Yesu ari ku musaraba yakiriye ubugome bw'umuntu vyoda yakira n'agahinda k'umuntu wabaye vyode byombi yabihurije hamwe ku musaraba ariko tuvuga kimwe imibabaro yo tukayihorera aho rero ikimwaro ipfunwe isoni imibabaro intimba urakari agahinda duterwa n'ibyo twakorewe nabyo Yesu yagiriye ku musaraba rero kugira ngo tutandukane nabyo bigenda gute twavuze ko kuvuga kwemera icyo ibibazo byaguteye cyangwa ibyo wakorewe byagutwaye ari inzira imwe mu gukira ariko ari abantu baduhoza muri ibyo bita gutobanga umuntu baduhoza umuntu agenda nsura buri gihe cyose agahora asubira mu nkuru y'uburyo umugabo yamutaye akarira twagaruka na nyuma y'umwaka hari abantu bakunda bene ibyo rero umuntu ahinduka imbata y'umubabaro we ari umuzungu umwe duheruka hano yaravuze ati mu gihugu cyanjye kubera ko ari babandi batari abazungu muri Amerika rero kuba twarababaye ngo my pain is what connect me impuza akababaro kanjye niko kampuza n'abandi ni ukuvuga ngo iba itsinda ry'akababaro ninkarikura nditwa ndi ni ukuvuga ngo identity uwo ndi we araza kuba ahindutse n'abo nabanaga nabo baraza kumva ntari uwabo niyo mpamvu yakomeje kugundira kuvuga uburyo bumwe ariko dusabwa gufata agahinda kacu tukagatura Yesu tugomba kumwemerera kugira ngo yaccess njye agahinda tubibona muri Yohana igice cya 11 ari inkuru ndende igera muri mu bice mu 40 niho ubona ibya Marita na Mariya mu rupfu rwa Lazaro babwiye Yesu bati byararangiye ubu ngubu ni umunsi wa kanaranuka natwe niko tubwira abantu iyo batugiriye inama ati wafashe akabaro kawe kagaha Yesu karanuka ibintu bimaze igihe nubwo yanabikoraho ariko icyo Yesu atubwira ni kuraho igitare ni iki twatwikirije kakababara tugahisha tugatwikira ni iki
noneho tugikureho tumwemerere Yesu dusuke ka kababaro kacu dusuke ka gahinda kacu n'amagambo ari muri Zaburi 142 murongo wa 2 n'uwa 2 haratubwira ngo tube abanyakuri nka Dawidi noneho ibyo mu mitima tubisuke imbere y'Uwiteka Zaburi ya 62 murongo wa 8 naho niko havuka ati mwabantu bose musuke ibiri mu mitima yanyu mu bishyira Imana mufate imitima yanyu n'inko kwisandaza imbere y'Imana Zaburi ya 56 murongo wa 8 ho haravuga ati iyo dusutse ako gahinda umwami arakakira ngo amarira yacu ayatega icupa no kuvuga ngo naye igiciro mu maso ye rero nk'abakristo turasabwa buri gihe cyose kutabana ni mibabaro aramagambo nasomaga aravuga hano muri Yesaya 53 we murongo wa 2 haravuga ngo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamibabaro wamenyereye intimba yarasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso natwe nitumwubahe kutubaha Yesu ni ukwanga guha agaciro igikorwa yadukoreye iyo tumubwiye tuti ngiye imibabaro yanjye nayitwaza nayifasha mu yandi magambo tuba tuvuga ngo urupfu rwawe ku musaraba twebwe nyine ntacyo bitumariye twebwe ntako turukeneye nabwo ni uburyo bumwe bwo gusuzugura igikorwa Yesu yakoze rero byaba bimubabaza cyane yabona ko yapfiriye ubusa iyo twatangiye gusuzugura igikorwa cye yakoze niyo mpamvu iyo tumuhaye tugeze ku musaraba iyo tumutuye akababaro kacu hari ikivamo aricyo twita exchange at the cross baza kubireba mu gakino iyo tumuhaye intimba aduha ibyishimo iyo tumuhaye uburakari tukaba dufite aduha ya mahoro n'umunezero iyo tumuhaye kimwe aduha ikindi iyo tumuhaye igisebo cyo gufatwa ku ngufu aduha honor agaciro dignity value kumva nanone ishema ryawe urarigarukanye iyo tumuhaye kwangwa aduha gukundwa nabwo gukundwa n'abantu twumva urukundo rw'Imana rutwongeye kuduhagurutsa ukumva watambuka muhanda ukagenda rwose wemye ibyo rero ni byo isakura turaza kubibona mu gakino dusoza iki risomo rero ku musaraba hari ingurane ari tubyita ngo ni redemption God can redeem our suffering. Umwami Imana ashobora gucungura imibabaro yacu. No kuvuga ngo imibabaro ntabwo tuyibana iyo tuyimuhaye hari ikivamo. Urundi rugendo tubona ba Naomi urabizi ukuntu yamanutse mu Mowabu apfusha umugabo apfusha abana agaruka nyine yarashize. Yatungutse babo abantu baje ngo Naomi ngo ni ijambo rivuga ngo umunyagikundire ngo unyite Mara ngo Uwiteka yangiriye ibisharira cyane ibirura. Ariko igihe cyarageze muri ka kababaro arahozwa ahozwa gute umwana we umukazana wamukurikiye yaje ku mugore wa Bowazi havamo igisekuruza cy'umwami wacu wereye kuri Dawidi ibyo rero nibyo Imana ikora iyo turekuye akababaro kacu iyo katadutegetse ngo katujyane ahandi mu mwobo hanyuma iyo tukamuhaye havamo icyo ni inkuru ya Yobu iyo nkuru niyiza ahantu hose ubundi mu Baroma igice cya 8:28 haravuga ngo ibintu byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza twebwe gakunda Imana ariko NIV mu cyongereza iravuga ati in all things God works to bring good nako ari byo bituzanira ibyiza ahubwo Imana iyo tuyihaye imibabaro yacu ikoresha ya mibabaro mu kuturemera ibyiza dufite ubuhamya bw'abantu benshi bagiye bagirwa bahabwa ubwiza n'imbaraga z'umutima bitewe n'uko bababaye hari ubwiza buturuka mu babantu imbaraga z'umutima heart of compassion umuntu akagira impuhwe zidasanzwe ugasanga umuntu wapfushije abana ariko agiye gufata abana benshi arabareze kandi akabamarira mu rukundo rwose hari uwonze ya amaso yaje kugira ikibazo atakaza kubona ariko yavivanyemo ikigo yakira abantu bose bafite ubumuga bwo kutabona arabafasha rero ari igihe ukubabara kwacu byanze bikunze kutatujyana byanze bikunze muri rwa rwobo rw'uburakare no guhekenya amenyo ahubwo katuvanamo ubwiza tujya tugira inkuru y'umuntu umwe ngo yagiye mu bwato noneho ku munsi wa mbere yari afite itike akubona abantu bagiye kurya kuko ari ubwato bunini bugenda ku nyanja bagiye kurya noneho arareba we akavuga ati mfite itike ariko nta mufuka nta kintu mfite noneho umunsi wa mbere aratambuka uwa kabiri uwa gatatu noneho bigeze ku munsi wa kane
bataragera yaravuga ati ah ngiye kurya ni bashaka banyica aragenda yicara mu muri restaurant yo muri ubwo bwato arakomandite ubwo ngiye kurya ibyo nzazira ndafata ibyiza bihebuje afata ibyameshi ari twebwe tuvuga ngo agafiriti n'inkoko na mayonnaise mwongereho n'inyama z'inka n'ifi byose ashyira ku meza arangije ahamagara wabakozi mu bwato ati waiter ngwino nabiriye noneho umukora icyo mushaka noneho umugabo aramureba ngo ufite ikihe kibazo ati nta mafaranga afite yo kwishyura ati ufite itike se ndayifite ayerekanye ati ariko sinzi ikibazo afite iyi tike yawe irimo urugendo n'ibyo kurya by'iminsi yose kurinda ugerayo arangije aravuga ati ariko niko abantu benshi tumera iyo tugiye mu rusengero Imana yaraduhaye itike yitwa umusaraba irimo ikiguzi cyangwa se igiciro cy'imbabazi z'ibyaha byacu no gukira kw'imibabaro yacu ariko twebwe dukora muri kimwe ibindi tukavuga tuti ubanza byo bita nyine nta kundi Imana idufashe natwe tugende urugendo rw'imibabaro tugashoboka ko bababara ko bititse ariko aha ku musaraba ni ahantu tuguranirwa reka bareke muze gukurikira kano gakino kandi twizera ko Imana iza kubafasha kureba ibikomere mufite kubitekerezaho kwemera umubabaro wanyu mwarangiza mukawuzanira umwami Yesu murakoze kadusenge Imana turagushimiye kuko watanze umusaraba utanga umwana wawe Yesu kugira ngo nitugera kuri we duture ibyaha byacu ariko tumuture n'agahinda imibabaro ipfunwe uburakari twari dufite urakoze data twese kuko ntabwo dushaka gukomeza gusuzugura igikorwa cyawe ngo tu benefitiye igice ahubwo turifuza kubenefitiye mu cyo kuzuye urakoze kumva gusenga kwacu mu izina rya Yesu amen Yesara.